Makuru ajyanye n'ubuzima abagore bakora hakirirwa indembe n'inkomere ku bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK bavuga ko mu kazi bakora bita ku bantu bashobora gutakaza ubuzima bigasaba rero yuko babikorana umwete ndetse n'umuhamagaro kuri bo kugira ngo banafashe n'imiryango yabo. Reka tubibaze Karine Umutoni. Ahakirirwa indembe n'inkomere ku bitaro bya kaminuza bya Kigali ni ahantu bamwe iyo bahumvise bagira ubwoba bitewe n'uburyo hakirirwa abantu bakoze impanuka cyangwa se barembye kubera uburwayi bukomeye bafite. Muri abo barwayi hari ababa bakoze impanuka, abaturuka mu ngo barembye ndetse n'abandi baba baturutse ku bitaro by'uturere. Muri iyi serivisi niho Uwineza Christine amaze imyaka 22 akora nk'umuforomo. Kuri ubu akaba ari umuyobozi wa foromo 51 bakorera muri iyi serivisi. Avuga ko gitangira gukorera muri iyi serivisi bitari byoroshye. Cya mbere cyabanje kuntera ni ubwoba, kuko umunsi wanjye wa mbere, wa kabiri na wa gatatu nasanze hari impanuka zikomeye cyane, mbanza kugira ubwoba kuko no gutaha numvaga bingoye gutaha guca mu muhanda, numvaga nanjye bahita bangonga. Uhita wibaza kubona umuntu umubiri we wangiritse wataye forme bigutera ubwoba no mu bitekerezo, akenshi urarubirota mu minsi ya mbere. Tugenda twigira ku bandi bari barimo bakuze bakadutinyura kubadoda, kubatunganya, haba hari nk'ugize apfuye icyo gihe akadufasha nko gusukura umurambo, kuko nabyo bitera ubwoba cyane iyo gitangira. Uwineza avuga ko uko imyaka igenda ariko arusha gukunda akazi akora ko kwita ku ndembe n'inkomere barimo ababa barembye cyane. Tuhita muri resuscitation room, ni ahantu dushyira ba bantu dukeneye kugarura vuba ubuzima bwihuse, ariko bakajya no ku mamashini rimwe na rimwe. Kuhakorera rero bikunze gutera ubwoba cyane, kuko n'umurwayi utavuga, n'umurwayi uri muri koma, urembye, ntahumeka, urakoresha imashini, ikintu cyose birasaba assistance yawe, bigutera ubwoba. Noneho na famiye nayo ibifite ubwoba, bikagusaba rero ko ugira umutima ukomeye. Umuntu wenda araje dukoze nk'ibyo bita reanimation, ukabona mugize success, aragarutse abaye muzima, cyangwa se n'undi mwatekerezaga ko yenda ubuzima butazagaruka, muragerageje ibibanza hano muri departement yanyu, nyuma wenda bamujyanye nko mu nzu y'ibagiro, nyuma mukazabona aratashye agarutse kubashimira, abazaniye amafoto abashimira. Icyo gihe wumva hari ukuntu nawe bigenda bigutera imbaraga zo kuguma muri aka kazi. Dr. Uwamahoro Doris Lorette, umuganga w'indembe n'inkomere muri CHUK, niwe muyobozi wa serivisi yita ku ndembe n'inkomere muri ibi bitaro. Uwamahoro na Uwineza bavuga ko akazi bakora bafata nk'umuhamagaro, bagerageza kugahuza no kwita ku bo mu miryango yabo. Ni ahantu umuntu ashobora gutakariza ubuzima ku buryo bwihuta, rero gufasha abarwayi uko bigomba, ariko ibyo ku kazi ukabisiga ku kazi, hanyuma wagera mu rugo ugafatiraho nyine ibyo mu rugo. Rimwe na rimwe biratugora kuko hari igihe utaha n'ibyo ku kazi ukabijyana mu rugo, ariko ngira ngo iyo ugitangira muri no serivisi biragorana, ariko uko ugenda umenyera biroroha gutandukanya ibyo bintu byombi. Ikindi ni uko abo tubana mu rugo, navuga ko ari abaterankunga bacu ba mbere, hari igihe dukora amasaha menshi tugataha tunaniwe, niba ufite abana ntubashe kubitaho neza, ariko kubera ubwo bufatanye bwo mu rugo, kuganira n'abo mu rugo, bigenda byoroha bakagufasha. Ikindi nakongeraho ni uko dufite umuntu ushinzwe ubuzima bw'ibyo mu mutwe wo kudufasha, kuko ntabwo wahora ubona abantu bagupfiraho buri munsi ngo bikorohere. Nigeze kubikomozaho ko abantu bagira ngo nta mutima cyangwa amarangamutima tugira, ariko turabifite ndetse birenze n'iby'abandi. Ahubwo navuga ko muri aka kazi Imana ishobora kuba yaranaduhaye ubushobozi bwo kubasha kubikontrola kugira ngo ntiturengerane. Nk'iyo urayubirota ukaba warota uvuga, hari umuntu urota avuga, cyangwa akabona ntiwishimye, cyangwa agahora arabona unaniwe, hari igihe famiye zacu nabyo bizigiraho ingaruka, ariko turagerageza. Nk'ahanga dufitemo umukansera ajya dufasha, hariho n'ubundi buryo dushobora gukoresha bwo kurelaxa, ubuzima bukagaruka no mu rugo bikagenda neza.
ukiza ubuzima mu buryo bwihuse kandi bikakunezeza. Ibyo iyo bitekereza ukavuga uti ari umwana wanjuje yahiye, ari umwe ari umubyeyi wanjuje yakoze impanuka, nakwifuza ko bamwitaho gute. Icyo gihe iyo ugiye ubyishyiramo ukora neza. Ibitaro bya CHUK bivuga ko ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko 60% by'abakirirwa muri rechance baba baturutse mu rugo barembye kubera indwara zidakira zirimo diabete, umuvuduko w'amaraso n'indwara z'impyiko. Kuri abo hiyongeraho aba bakoze impanuka z'ubwoko bunyuranye, zakaba hakirwa byibura abantu bari hagati ya 600 na 800.